Murakoze imbere y'iki gikorwa turangije kakanya kuva mu gitondo habaye umwiherero nk'uko ubivuga abakozi ba Skol n'aba Rayon Sport twaganiraga ku mikoranire n'ubufatanye hagati ya Rayon Sport na Skol kuva watangira uyu mwaka turizihiza imyaka icumi y'imikoranire ni byiza rero twicaye twasanze ari ngombwa ko twicara tukaganira tukareba ngo imyaka icumi ishize imikoranire yagenze ite ni ibiki bitagenze neza ni ibiki byagenze neza twakosora iki twishimira iki hanyuma tunategure ngo turebe noneho imikoranire ku myaka igiye kuza izarangwe n'iki tuzakora iki bizagenda bite imikoranire turifuza ko Rayon Sport nka club yahagarara ite ese turifuza ko Skol nayo tugomba dufite inshingano zo kuyifasha mu bucuruzi bwayo byagenda bite kugira ngo inshingano zacu twese ku mpande zombi tuzigereho urebye muri rusange ni ibyo twaganiriye n'abagenzi bacu bo muri Skol mwasanze wenda icyo kwishimira cyagizwe mu myaka icumi icya mbere twakwishimira ni uko Skol yagize uruhare runini cyane mu mibereho ya Rayon Sport cyane cyane mu buryo buri finance turabizi amakipe yacu mu Rwanda nta mafaranga agira usanga rya kimara rero nka Rayon Sport iyo myaka icumi Skol yagize uruhare mu kutuha amafaranga nabo kandi bishimira ko muri iyo myaka icumi tumaze Rayon Sport yashoboye kubagaragariza kubaha visibilite kuko ifite abakunzi benshi bayikunda mu gihugu no hanze ariko twishimira ko Skol yagize visibilite ituma imenyekana abakunzi bacu bagakonsoma ibinyobwa byabo ariko twifuza ko twarushaho noneho gukomeza kwigisha abakunzi ba Rayon Sport kumvisha ko Skol ifite uruhare noneho n'ibyabaye bikaba byakwikuba inshuro ebyiri ni icyo ngicyo twishimiye ku mpande zombi niba ntibeshya ibyabyo byose mwanaganiriye no kuri uyu mwaka w'imikino nk'uko Nahimana yamaze kugarukaho perezida haracyari urugamba rukomeye wenda mbere na mbere nshakana na kugira perezida ashya ibyabyo byose biragoye ko Rayon Sport y'abagore yabura igikombe cya shampiyona mu mwaka wayo wa mbere ariko haracyari urugamba rukomeye ku ikipe y'abagabo hagiye gukorwa iki noneho Skol biri inyuma Rayon Sport cyangwa n'ubundi buri gihe baba bari kumwe kugira ngo wenda n'abagabo twongere kubona ikipe yawe itwara igikombe muri uyu mwaka w'imikino urakoze ni urugamba nyine nk'uko bizi turi reka tuvuga ko twatangiye umwaka w'imikino twatangiye twara igikombe cya Super Cup mu bikinirwa bikomeye reka mvuge icyo shampiyona ikigaragara ni uko bigoye ntabwo twavuga urebye ikipe ituri imbere amanota turusha kuba twavuga ngo twatwara igikombe ariko muri Peace Cup tugeze muri kimwe cya kabiri tuzakina ikipe ya Bugesera imikino ibiri hanyuma kuri finali twizera ko tuzageraho tuzakina hagati ya Police cyangwa Gasogi turashyiramo ibishoboka byose rero ari twebwe nk'ubuyobozi bwa Rayon Sport ari abakinnyi ari staff technique ndetse n'abafatanyabikorwa bacu Skol kuko insinzi yacu ni iyabo turimo turakora ibishoboka rero ngo ibikombe byombi bya Peace Cup haba amahungu haba amakobwa tuzabitware icya shampiyona nk'uko bivuze dusigaje imikino ibiri dutsinzemo umwe twaba tugitwaye dutsinze ku wa gatandatu twaba tugitwaye tutsinzwe reka mbivuge nti n'ubwo atari yo ntego yacu tugatsinda utaho tuzakenera mu nzovi twaba tugitwaye ku buryo twaba twizeye gutwara igikombe cy'amahoro byombi ni igikombe cya shampiyona mu bakobwa ibyo rero turimo turashyiramo imbaraga turakora ibishoboka byose nacyo twakivuzeho tuvuga ko tugomba gushyira hamwe tugafatanya tugakora ibishoboka byose ibyo bikombe tubizane
hanyuma perezida nitunavuga turimo turavuga kuri umwaka w'imikino ariko nanone reka tunakomoze ku mwaka utaha imikino kuko nawo uri hafi iyo ugiye kureba ikipe ya Rayon Sports ndavuga ubwo iy'abagabo usanga bamwe mu bakinnyi benshi bari mu kumpera z'amasezerano yabo niba narabaze neza n'abakinnyi bashobora kuba bagerana muri 15 nk'ubuyobozi ntabwo mubibona nk'ihurizo mufite mu rwego rwo kubongera amasezerano cyangwa se kuba mwazana aba basimbura ubuzima rwose rusanzwe n'ihurizo nabo tubazana byari ihurizo n'ubu tuzashaka abandi n'ihurizo cyangwa umwe n'iki ni ugushaka ko iryo hurizo rishakira igisubizo birumvikana umunyamakuru ukurikirana football yacu mu Rwanda amakipe ahoragura ntabwo turagera ku rwego dukora development ngo dushyiraho academy ugira buzamura benshi bashyire muri ekipe senior duhora tugura n'ubu tuzabagura ariko igikomeye ni iki kuko niyo solisi ihari hari abo tuzongera amasezerano hari abo tuzashaka bashya kugira ngo twongere tugire ekipe umwaka utaha izakina shampiyona igakina Peace Cup ndetse ikaba yanakina competition za Afurika turamutse tuzigiyemo ariko igikomeye ni iki kuko kubaka club kubaka amakipe yayo it is a process ni urugendo dufite academy Nyanza ni urugero naguha ekipe y'ingimbi nk'ubu dufitemo abana bagera kuri 3 dushobora kuzamura iyo ni intango ntabwo tari kwikorera icyarimwe ngo bishoboke tari gushyira academy za ama ekipe yo mako kanya ngo bishoboke byanze bikunze twari guca muri iryo hirizo bavugaga yo kubanza kugura menshi ubundi bitakabaye ariko niyo situation turimo tutakwirengagiza igikomeye no kugerageza kuyivamo kuburyo twa mu myaka 3-5 wajugura bakeya ukazamura abandi ugahuza ariko rero ni ihurizo tuzashyigikira kwishakira igisubizo ntaho twari kwepera ako perezida akabazo k'amatsiko niba ntibeshye manda yanyu irarangira mu kwa 10 mwa mwarafashe icyemezo ko mushobora kongera kwiyamamariza kuba mwaba perezida wa Rayon Sports mu yindi myaka 4 iri imbere ariko hashize amezi 6 naragishubije navuze ko manda icyo ndwana nacyo ni ukurangiza manda ibindi ntabwo nabimenye kubera iki muri jye nzaba ndangije manda kiri mutwe wanjye ni ugutoresha tugatora undi ko manda izaba irangiye uwo ni jye ariko mu buzima ntabwo twigenga abakunzi bashobora kumbwira bati perezida tubabarire dufashe yana dukorera umwaka umwe cyangwa ibiri ngasanga birashoboka nshaka kuvuga nkasanga ariko nabishakaga ariko yenda ubuzima cyangwa se iki biratuma ntakora icyo ibyo sinakubwira ngo nuko bizagenda ariko ikiriho ndwana nacyo ubu ni ukurangiza manda nkagira icyo mbwira abantoye na komite yanjye dore twaje muhe n'ibi ibyo twagezeho ibyo tutagezeho turabisaba imbabazi ibindi ngo tuzabimenya icyo gihe murakoze cyane.